Hahoze hatuye, dore n'izo ese si amasambu y'abantu. Ubu- Aho hose hari ubu hari nkaha- intoki. Nk'aha hakaba hari urugo. Ii, hari intoki hano, kuko nk'iyo umuntu aguyemo hari igihe agwa mu giti. Ubu ngubu. Oya, ngo hari harimo akagende gatoya gato kamanuka katurukaga gatoki. Niko bazibiye. Ii. Inshuti bakunzi ba Bukombe TV, muri amahoro? Nizere ko mumeze neza cyane. Ubushize twasuye Miami, ni ahantu heza cyane mu karere ka Rwamagana, ni hano hafi y'umujyi wa Kigali, hafi ya Gasabo, Kabuga cyangwa se na Masaka. Twahasanze abadamu beza cyane kandi bari bari gukora imirimo yo gufura, none rero turagira ngo ntimuze gucikwa n'iki kiganiro kibaryohere, ni abadamu bazi kuganira kandi bazi gusetsa, reka dukurikire iki kiganiro. Yego. Uyu se ko ari wa 2014? Arakiruta. Ariko uraduha Hari hagabwe n'amafaranga. hatuye. Karege bampa Hehe. amafaranga nijye Aha. ufite amakuru menshi. Uhamaze igihe hano? Ntabwo bamaze igihe kirekire, ariko umugabo wanjye ni kavukire w'ino. Hahoze hatuye, dore n'izo ese si amasambu y'abantu. Aho hose hari Ubu hari nkaha- intoki. Nk'aha hakaba hari urugo. Ii, hari intoki hano, kuko nk'iyo umuntu aguyemo hari igihe agwa mu giti. Ariko jyewe nigeze kuhaza mu mpeshyi mbona ibitimo hano. Aha, mu mpande biba birimo. Iyo cyakamye harimo n'ibishyitsi. Harimo Harimo ibishyitsi. n'uruti runini rw'umuntu rw'umuko. Da ko wicaye. Ariko bivuze ko hano hasi Ndetse nabwo uruhukira mu rugo uri guteka. hari harimo igishanga ubwo ngubwo. Oya, ngo hari harimo akagende Harimo umugezi gatoya umanuka. gato kamanuka katurukaga gatoki. Niko bazibiye. Ii. Harya wari uri kumbwira ko ngo cyaje 2018? Yego. Hano hari hatuye abantu. Oui. Babashakira amazi yo kunywa mbazaniye. Sha ingwa sha. Prome bugiye. Utuye hano ko igihe kinini? Aha ngaha haruguru mumaze imyaka 3. 3? Yego. Ariko amakuru urayafite ya hano? Yose. Nawe muri kuvuga ko hano harimo n'ibiti. Harimo ibiti. Mbese harimo ibintu byinshi, kuko erega kaka harimo ngo akagende bambuka n'amaguru, basimbuka gutya bajya ahantu hakurya. Mbese kubera iki kwa kundi amazi aba amanuka bitagaragara ko harimo akantu k'akagende? Ubibona hariya. Ubibonera iyo uzamutse hariya haruguru, urabibona. Avamo. Aho kinjirira nyine, aho kinjiriraga uhita ubibona. Naho igarukiye n'ubundi ako kagezi karacyahari. Akaraza aho Kakamenamo. Kakamenamo. Amazi yakasa neza nk'uku cyangwa agenda yiyungurura? N'abaturage bahegereye niyo Niho bavoma. Ariko namwe ndabona muyakoresha. Turayanywa, turanayanywa ahubwo. Baje nyanywe mu kanya imbere yacu banzanira akantu k'ubwenge hano. Kuki se muyizera? Kuyizera ni uko nta mazi baraduha, nta mazi dufite rwose yayajyana nimba rwose ayatwara. Nta mazi dufite bayaduha. Babaha amazi rwose. N'ibigega ay'imvura se? Niyo bama y'imvura cyangwa bakama robine, nta birenze. Aho sake se sahaba? Rero sake ntabwo atugeraho, aherera ruguru ku mihanda wa ruguru, ku muhanda wa leta. Mbese Miami ko kuki bahise Miami mbere na mbere? Nta muntu uzi impamvu bahise? Ikiyaga. Izina bahitiriye. Ni izina bahitiriye kuko ariho cyo kiyaga cyari kiri nka cya mbere nyine, nta kindi bazi, bahitirira Miami. Kandi Miami hari habaho? Icya kabiri. Habaho. Miami harahaba mu birwa. Mu birwa? Yego, mu birwa buryo hari ikirwa cyo hanze cyitwa Miami kiri mu kihe gihugu? Mana yanjye, nabyize guke muri joro. Ama za geography nazo uba ukizibuka? Gusa ubwo nazibagirwa ibyo bundi nize. Ntabwo ari kera. Ntabwo ari kera cyane, 2013. Iki kiyaga rero ubundi se wenda ugereranyije nk'ibintu bakubwiye mbere kitaraba ikiyaga n'ubu kiri ikiyaga, biri byiza n'ibihe? Ibyiza ni uko habaye ikiyaga hese ko turya amafi, yarabonetse tuyarira make. Ko bambwiye se ko noneho ngo Ikibi bisigaye cyacyo ni uko bagwamo abantu bacu. Oya, ibyo kugwamo baba biyahuye se cyangwa ni Oya, impanuka? ntawe yahuramo, ni impanuka. Oya, ikibazo ko bavuze ngo uriya mwana yambwiye ngo ntabwo umuntu akemerewe kuza ngo yirobere. Ese ubu nindi kuroba ubu babimenye? Kuroba habaye aha rwiyemezamirimo. Yarahaguze. Yego. Iki cyaga cyarigengaga. Cyarigengaga kitagira nyirayo, buri wese aza akaroba ukabyumva. Minagiri. N'ubu ni icya Minagiri. Ariko bagikodesha umushoramari. Nk'ubu ngubu ko naje simbona abantu bari kuroba. Baraba nijoro, batega nijoro, mu gitondo bagakuka. Nka saa moya? Saa moya babomotse, saa moya saa mbiri babomotse. Kuko ngeze hano nka saa 3:01 ariko nta muntu mpabonye. Bari bomotse. Nshaka amafi nkagera hano saa moya nayabona. Kuko bomoka uhari. Ikiro kigura angahe? Ikiro 35 iyo ziri hano. Iyo bakigejeje mu bakire nkamwe 5 murayishyura da. Ariko iyo ukiri hano 35 urayabona. Kandi ifi nini ziba zisa neza. Habamo ifi ziryoshye cyane. Biterwa n'umutego. Kwa gatandatu no ku cyumweru nshobora kuza nkazibona. Ariko muri iyi minsi ntabwo bari muri iyi minsi bari bahagaritse kugira ngo ifi zimanze zizemo. Bari gukora umuntu umwe, ntabwo barafungura neza ku mugaragaro. Okay. Aha, nese ko hariya ruguru nta hantu hari akabari ku buryo abantu bajya bagura nk'amakomande bakayazana bakayarira. N'akabenzi karyoshye kubi. Haruguru y'iri shyamba burahakora niho bibera. Tujya kuhamwereka. Tujya kuhakwereka se? Urumva hari ukuntu. Nta kintu ufite. Wahiye nyine none twagenze. Bamamagaye Gerard agahita amanura komande. Ukabanza ukanayumva. Eka. Noneho rero ubwo oya impamvu ndi kubyibaza no gihe umuntu naje mfite nk'amafaranga nakicarira nkano. Wicara hakomande ikamanuka. Hari abantu bajya babikora se? Cyane rwose uwo ni isongi. N'ahatarahazira hajya. Ariko hari ikintu numvise kuri hano Miami. Ngo hariho abantu baza bakakundanira muri ibyo bihuru mu gihe cy'impeshyi. Gusa muri iyi mifatango bakundaniramo. Hari abantu badakundanira ubu. Oya vugisha ukuri. Kuryama mose? Kuryama. Ndahabona nanone kandi bivugwa. Bafatiyemo. Ntabyo ndumva. Ubwo barabeshya. Iyi mifatango iryamamo. Kandi uyu ngo afite amakuru. Nta muntu ndabona pe. Naje kuhavoma buri munsi ko nta ndahabona. Keka nko mu gihe cy'ifunga ry'abanyeshuri niho abanyeshuri baza kuravingiramo nyine. Ariko ubwo nta baza gutembera nyine n'abasheri babo ariko kubera aya manywa hano wawe. Mujye. Ufite ikiroso. Uyu ni umugeni. Mama Olga. Wowe uri mama ndetse? Yari mugeni. Kandi aribwo kandi aribwo wakagize fresheri. Ubundi koga urabyitegura. Uvuga ati ngiye koga nta kindi uri bukore nkuko umaze gufuka. Tugende kwirugera. Avuga ati gahunda nuko. None se uyu nguyu ntabwo yaje gufura nta kandi kazi. Ariko arimo aravomera. Hari ubwo se ariko kuvomera abantu bari kubaka. Hari ubwo se ari kuvomera amafaranga. Kandi ari amafaranga. Ari gukorera amafaranga. Ahubwo se aho ngaho ubuzi uko hareshya? Aho bagivomeraga burahazi. Ariko utabeshya ubwo uzi koga wowe. Ngewe hari umuntu ndeba nkabona wapi. Nese urabona uzi koga ari nkana. Na mama uriya musista ugiye mama uyu nguyu ntabyo nawe mapromese ntabyo. Kandi nawe ndakuragabura ntabyo. Nanayatinya kuba ngewe. Iwacu biyagaye bakora akanyaruka. Wowe uri uwo mu majyepfo se? Munsi ubwo video warayifashe? Reba harimo urubosiko mwe. Harimo urubosiko runini. Rarubonye nawe. Agatanga amakuru. Ubunguyemo. Nicyo kibazo niba utabizi umbwire. Hagwamo umugore hano. Ngo si rimwe si kabiri. Yakugarukira hano. Nta no kuryama se? Za like za comment za views. Ako nawe menya utoroshye. Aka umuntu wo mu majyepfo burya abazi ubwenge bwinshi. Nabwo da. Amajyepfo kari manini. Rero washobora kubika kuryama hinda? Kurya? Koga nyakoga. Koga. Cyangwa ni gutyo. Ndyamye nabishobora. No gucubira. Oya se. No gucubira. Wabyigiye iki kiyaga kiziye se? Wabyigiye iki kiyaga kiziye? Oya. Wari usanzwe ubizi? Kajyaga tujya ahantu hari ibizi byinshi nyine imvura yaguye tukajya. Ibizi byinshi atari ikiyaga wamenyeramo koga? Wamenyeramo koga? Mu mazi menshi? Oya. Mukagomera. Oya. Mama Prome. Mama Prome. Mama Prome. Urahamya ko umuntu yagomera amazi akabasha kumenya koga muri iki kiyaga kingana gutya? Nakubwiraga ejo abamutoni babatwariye imyenda bari koga, si uko babigenza. Tugatinda tukikora n'amabuye n'ibyatsi byinshi. Tukagomera umugezi amazi ibiti bikayafata, ahasigaye tukoga byanya. Ugashinga ibiti? Wamara gushinga ibiti ukazana ibyatsi byinshi. Ukarundaho. Tukama tukamena nko ku musozi ari hejuru bahinze. Tugashyiraho ubundi twayiza tugashyiramo n'ibintu by'ibibuye ku buryo uhagarara amazi akakugeramo. Ukabasha kwirema cyane. Koga tukagira amazi atugeramo hano. Tukajya no gushaka inyogaruzi. Zo gushyira ku mabere. Oga mwana. Ntabwo nakoze. Oga ugere nko kuri turiya twatsi. Wite wigarukira. Kibazo n'amazi bafite. Okay. Kereka ningaruka. Nta kibazo. Witwa nde? Witwa nde? Witwa Uwera. Uwera. Uri mama nde? Mama Kayiro. Kayiro? Kayiro ubwo ni igiki? Kayiro ni umurwa mukuru wa Misiri, nibyo? Si byo se? Dufite Kayiro, dufite hari indi dufite Colombia. Hari na Colombia se? Turabafite Colombia kabisa. Dufite na Sikovi. Mama Kayiro. Wowe se Miami nawe warahakuriye? Oya. Nawe waje wigurukira. Ase mwese mwashatse na mama Orwa. Ariko ngewe we yaranahakuriye usibye ko yashakiye ariko yaranahakuriye. Yaharerewe. Yahaje ari muto arahakurira azi ubwenge. Ikiyaga cyaje ahari. Okay. Uyu nguyu wune niwe kavukire bako. Nibyo. Baji ni bande nabaki bagikoze se? Nabaki. Ni Minagiri yabikoresheje cyangwa nabwo? Oya. Ni Minagiri. Icyo nzi ni uko aranahabonaga iby'ibimashini. Byayoraga itaka bitaba hariya. Hariya hano muri itaka baharunze hariya hagomeye. Rero ntago nzi ngo ni abazungu cyane Minagiri yabikoze. Abazungu baga bahari. Ese Minagiri yo niba n'abazungu babamo ndabizi. Okay. Aha ariko hakeneye ubukerarugendo. Njye niko mbibona. Kaza kari njye wagerageje kuzamo n'ubusekure. Retse baje rero mwazababwiye bakazanye icyokezo hano hasi. Kabakiriya twazaza tuzi. Nk'ubu ngubu nawe niyemeje kuhazana umushinga wo gufotora abantu. Ifoto 500. Wowe waje ukabibwira Gerard mukabiganira. Mwese muri abashoramari. Mwabiganira kandi byabyara umusaruro. Si Imana ifara agakecuru. Niyo kabisa. Natwe kubibwira Gerard. Kandi Gerard ni isonga. Gusa naje kumubaza nyinshi. Ko ngiye mubaza ikiro nangahe wamaye akacupa ka byeri ko niyo waza rwose uri umuntu wibera ukabahamagara ati ufite inyama ati ndazifite tunkorera komande yawe ngaha. Ndi ku kiyaga uzimanurire hepfo ku Miami. Arabizana ako kanya. Bingerageresha ungurire ikirwe bagateta kiza. Oya reka nkugeragereshe icupa rimwe rya byeri turebe. Muhamagare turebe. Itinde gucamo gusa. Sukuragura rimwe turi batatu. Oya bose se banywa inzoga? Erega inzoga zarahenze. Si uguhaye amakuru ko yanahakuriye. Ariko rero ukagurisha amakuru. Oya naga rwo kuyagura. Ubwo ni ukuvuga ngo kuko Gerard ni dacamo ndagena kuri WhatsApp. Byavamo. Hejuru ya byeri ndaguhamagara nicaye. N'umutima utuje ngo ndakunywa n'umutima utuje. Kukantu. N'umutima utuje kweli. Kuri gusoma ibipapuro n'ibyiki? Kuri gusoma ibipapuro. Ni impapuro za promesse. Promesse? Bose ngarazicara bagiye gukora. Angize ngo ni ibaruwa. Amabaruwa aracyabaho. Bamwandikiye. Gerard ntitaba amafaranga yanjye asubiranye nyirayo. Yavamo. Ibyo twahita tubyita kwivuguruza. Abana nivuguruza iki? Ziransanga ku buriri gusa, hano bavuga niba ari ku buriri. Babisobanura. Niziza ziransanga hano. Ubwo se nakishyura ntazireba kweri? Bazizane nzibone nishyure. Ariko ubu mubigenje gute kugira ngo nemere kugura? Ni ibyishimo bigusabye byuzuraye mutima. Twitegereje turabona turi abantu babi. Naba nambuye data nta bugome dufite. Oya nta bugome mubi. Ariko reba nka mama Keira Kairo. Habe no kujya mu kiyaga ngo yoge nukuri. Ikibazo yamaze ngira ubunebwe, ngira ubunyanda. Ubunyanda? Akabose. Aka hantu kwa mesera byaba byiza. Biradufasha cyane kuko urabona amazi tuyajyana kure, kuyakura hano naho dutuye. Ntimutuye hariya kwa Gerard si ubwo aho muvuga? Ni ruguru yaho. Ariko hano harimo agasozi nyine katari keza. Yabasaba gukoresha uyu muhanda wo haruguru. 5 8. Mukunda ko muhari ryari? Mu rugo? Oya. Hano aha se? Usano wajya uhaza buri munsi. Oya muri weekend. No kuvoma. Sha. Miami yabaye Miami. Ati abandi bazungu baje Gerard nizeye ko nimero yawe itagevaho. Gerard byanze. Mubura yejeje. Amafaranga arabutse mama Ruga. Se wandangiye akazi Kigali. Mbasha ahubwo ibaze ku muntu urya ifi y'3000 Kigali ari 8000. Mwagiye mu yantu mase nkayabazanira mu kanege. Iyo nayo ni business wa mugani. Nkuko nawe hoze undangira ngo nge na Gerard tuzakorana. Nge najya nzibahera 6. 6. Yawe bahera 5. Kuki bagutegeye wabitangira nka 5? Bamtegeye nabatangira 5 nabiha. Gerard zirimo hariya. Iki? Ifi. Zandi zo ziba ziri kubyina se? Zizamuka. Ziri koga. Burase ahantu hatangira kuba harehare hariya ni hehe? Ehe. Dore hirya y'ibyo byatsi. Dore hariya wambwiraga kuri biriya byatsi. Hari imbere yaho. Niyo mpamvu hatinya. Niyo mpamvu nta cyatsi kihamera. Oya yanahatinye. Iyo izuba ryatse amazi agera he? Izuba ryavuye biriya byatsi byose twabimeseragamo amazi yaragabanutse. Haratangiye no gusaduka ahubwo. Mbese nkazamuka nkagenda. Oya ntago ari ugupfa. Nkajya kumureba. Ahubwo nta wari uri. Telefone yo kagiye. Mama Sente gukunda gufata telefone. Kandi ntayagiye. Mama Sente nani ubusa nari mu murima bwa. Gerard ni uri mu murima uri ku kabari. Mama Sente iciye. Ariko arayifata we. Mama Promesse ko mbona afite inyota. Icyaka mfite cyo nababanye. Ni icyo. Ndayireba ikundikiye. Yeba. Inki. Ye. Yagize ngo ni bimwe bya dita. Ubundi aho gutabyere watumugabo. Bose ko baba hari hose, byeri ko basiga bakayinywa. Papa Promesse akumvise yakomeye nabi. Zamuka ngende njye kumureba se. Uyu mugabo ngashaka ngo bayizanire man. Bakora delivery. Uri ako sa mwere siri kuvoma. Wewe wahakoresha iminota ingahe? Mama Sente mubwira ati mama Queen arimo kuguhamagara. We ntacyo n'uyu nguyu yazizana abaye yakoresha iminota mike. Ni hafi rega ni hafi hano, ni hano ruguru. Bisa kuri Imana. N'abapasiteri ntibabyemera. Promesse wese gatinze ruguru ya telefone. Fata telefone bakubuze. Cyangwa ari gusenga. Gusenga. Mu muryango remezo ntabwo yavuye mu Oya reka gukomeza kumuhamagara uriya yagiye kubikora. Ndi kugira ngo nze kumukizuka. Ndi kuzikobokera. Niko ubwo se nugera uraduhamagara? Nibyo ariko. Ariko rero reka nkubwire. Yaba nkimara kuba mu masera nkabona. Oya. Kuba masera biravunika kuruta uko waba umugore. Wabaye masera se cyangwa wabaye wa muntu w'imbere mu kiliziya cyane? Mubahereza se? Bahereza. Masera. Padiri yarongora umuhereza cyarongora masera. Umuhereza se na faratiri na nuwo ngora uwo ngo ari kuvuga naketse ko ari nka ntuza ari nk'umuhereza nawe. Yari umuhereza wakuranye n'umuhereza. Yego. Reka reka. Ni masera na padiri. Ni mansera na padiri. Turasezera. Nta nubwo ari furere, nta nubwo ari diyakoni. Ni padiri. Hafi yo kuba musenyeri. Akundi wambwiye nkaguha nimero z'ukamubaza n'ibyo uzi ko ni kukubwira. Padiri. Akakwihera amakuru. Ikibazo ni uko arakwitaba akakubwira ati "Ndi paruwase Burera." Oya se, oya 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 oya. Utekereza umuntu washatse agakomeza akanayobora. Ayobora iki? Abakirisitu. Paruwase ya Muyumbu. Inyuma. Byibuze se amaturo barayamuha? Ese ubundi abapadiri hari aho duhurira nawe? Akajya kwa Nusa. Kwa papa. Ajya mu bukarani. Hano mubona tubyibushye mukagira ngo ni amaturo. Ageze aho muri cobya cyo. Ari amaturo da. Aha, hano ngo ni muri za love you, love you. I love you, love you gusa. Ibyo byonyine byo byiberaho. Mama Kairo. Nibyo? Mama Kairo ariko kaba yicecekeye. Mama Kairo menya mutajya mumusomya ku gacupa. Aranywa ariko nta kintu mumufasha. Akenshi tunywera mu rugo. Tunywera mu rugo rega ntabwo. Aho ya niyo nese nimuturanye. Turahamagara Gerard hereza umwana nzanire mu rugo. Ntabwo dukunda kujya mu kabari. Tujya mu kabari abagabo bacu bahari, padiri ahari, shushu be mwe yaje. Ariko mama Queen rero. Ase mukanyoza uvuga mama Promesse none na mama Queen. Yavuye ko abana batatu. Neza nikuriye mu karakanje. K'ibumoso. Ni ibumoso. Kara k'ibumoso nyine. Queen ni umwana wanjye mutoya w'imyaka 3. Uriya? Oya. Okay. Queen ni umutoya. Njye nzi ko Queen ari uriya mukuru. Rwose uriya mukuru ni La Promesse. La Promesse. C'est une idée. Ubu se Muyumbu ni iki kintu umuntu yabwira abantu ko kihaba we? Amafi ni icyambere, haba urukundo, haba amafi, haba n'amafaranga rimwe na rimwe. Haba amafaranga ku bakorerabushake. Abakoranabushake cyangwa nyine ndavuga abantu abayede inkorera gukinduka. Ariko ayo batari mufite ntabwo asanzwe. Inkorera gukinduka naba bameze. Abayede. Ubwa mbere bumvishe nabo. Nabyumvaga muri filime za Yanga. Yakuye n'ayo mazina rero. Ko Yanga nawe rega ngo yabaye muri ibi bice. Hano hirya Nyakariro mwa. Ntabwo bahanyura saje ubona ko yagiye gushyingira Mukesha. Sinzi niba ariho iwabo ariko yarahabaye cyane. Kuko wumva ko yajyaga avuga za Mbandazi. Abakobwa b'Inyakariro. Akavuga za hariya ntuza harya mu Gahoromani. Ngo yaranahakoreye. Awe ntawaha. Dore Gahengeri ni hariya. Aha ni Nyamugari. Hano ni Nyamugari. Gahengeri hariya hirya. Mbese aho si umurenge wa Gahengeri wo? Ni umurenge wa Gahengeri muri Nyamugari mu kagari ka Rweri. Ariko hariya ndabona hataratera imbere hariya hirya. Hariyo umudugudu w'abacuranga gusa. W'abacuranga? Hariya naho hari umudugudu. Hari umudugudu abaturage abasezeranya ku murenge, gitifu akaza, meya akaza kubisezeranya. Abasanga ku biro by'umudugudu. Abasanga ku biro by'umudugudu wabo. Akabaga n'ikimasa. Hariya nubwo uhabona kuriya ariko ibikorwa bihabera ni byiza cyane. Uragahana amafaranga reka mbivuge ntarasinda. Ataza kugira ngo nayicupe. Ataza kugira ngo nayicupe. Ntabwo ari ayazo, si ayazo, si ay'inzoga. Ntabwo ari ay'inzoga rwose. Gusa aka kantu kakuvugisha amagambo. Ariko Mama Queen asanzwe asetsa cyangwa ni ibintu biziye ahangaha? Iyo mpano wari uyimuzi? Iyo mpano twizihiwe. Innovation udushya ndaduhora. Iyo twizihiwe. Kuvuga ngo turanaganira. Ubu ngubu iyo uza utahamusanze wari ubuhombye. Wari kubuhombye. Ese Madamu Padiri yari yanyirukanye. Yanze kuvuga. Nagira ngo ndebe ko urakara vuba. Oya ntawe. Ntabwo uri igifura kabyaye. Banagusuzuma umunyarwanda. Nagaruko ne nakwanze. Reka reka. Mufite ubukwe ryari ngo muzampikira ka? Atari ubwo gushyingirwa ariko. Ni none. Ndabikwepa buri gihe. 5 z'ukwa 4 kuri Pasika. Hazaba aricyo bita bwa mu rugo. Guhera kuri 4. Abo mu ntara bose bazaba baje, abatazi Miami bakeneye kuzaza kuriraho amafoto. Okay, none uzabikorera mu rugo ariko? Yego. Ahangaha ntabwo ayo mafaranga nazayabona ariko tuzamunuka hano kwibiyaga. Waza hano nyine kubera ko ba Madene na ba Pare baturuka Igicumbi nta biyaga bazi. Ni ukufata mumanuke wowe mukure mu dukweta duhagaze mu mwambare kamanuke. Bereke nuko mubonka muze tuyo kuganira. Agakecuru gafite kamanura ku kiyaga cy'Ivuyange. Ivuyange. Uriya muntu ariko nawe menya ari kwifotora utuntu tw'udufoto. Ubundi hano aricyo hari. Waba ufite gatushe. Uraho mu mpeshyi. Bizaba ari ibiciro.